kuri fifth ya kwa yakmani wahajes karibu cyane no mhungu mu bipirats na yuwe pick up piro p ubuzima bwari bwiza abana dusa neza ibyabaye iwacu urabizi ntabwo bisa neza ubuzima ni mpanguhe nge nawe turerekeza he ndakana gato kandi ntabwo ngenda muri filime abapire twunze ubumwe ndafata hayi nawe ufata izindi wabaza Yazid siyaje n'uwo mwanda mbivugira mu Rwanda simbabwira ibya covid kuko pinza ndi OG muradutesha umutwe abapire bo kwa mutwe ndabize byanyu namuwe nimpa nuzari dezari ya zambyarire ngafate nkwibagirwe byose n'uwo munsi umwe guza kata ntabwo ari kimwe sinzagukumbara nubwo wakwivumbura nego ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura gutwika bikomeje bifurayi nungira itoki kwa dimini umukino w'ijoro nanjye ndapfofoka w'igiti cyomanzi aho ngiye impamvu niga yari ayizi byaramabura kindi konti ibiniha nari kuba agahenge mu ijoro ry'umwijima pi n'urushishi ndayoka pipu kigundira iby'isi urabeho nyibyibuka nta kiminsi itakwereka wapetewe shishoza reka gushamaduka jyabe na damu uzi neza ko inkota izakwica idasibityazo rwa rupfu rw'imbwa rubanza kwiziba amazuru irari ry'umupfakazi riturumbura kamere y'umwadoresa warose nabi natongo ntiyagotwa ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura buraje niga gemu ayihabwe na shugama murwaye ntiyatinzamo kumwicagira bwangu kakabayishwende katiko zirizi pampa ijoro nise pozi serivisi ikenera ku muboyi kontaminasiyo iri rapide icyenda ashize ikinyendaro cyohezwa kwa nyirakuru udafite uko ayimenya bete asangira umwuka na mukecuru guporeza rija ngo washishoje na finali atakina niga nawe aturumbutse nta n'impamvu atakema quiet money pirato ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura ntituzagukumbura umunsi cyangwa ejo umunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyani jyawurekizo jyani jyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujyimvura ntuzapfumana ujyimvura warakubwiye ngo vuga make usige na yejo uratse ukayisubiramo hip hop yacu ni nka horror movie kandi nta happy end ibamo skokirisha imyanzi uramenye utazatugwa cyanyabyo true story QQQM bikorewe Kigali mu Rwanda n'umuhungu wanyu mubi cyane pirato na kapiro PUP ABC Admin Pro Allah see ya